Giko wicariye aho ngaho, ntabwo turya ko nta kintu uri kumbwira. Mbonyemo ibiryo se? Si uko imvura mukayimishira. Ese ahubwo hagiye kaza nyoko niba ari 1000 yaba afite? Njyewe bose nabazengurutse, nasanze narabagujije. Ahubwo ujye wibuka ko ari njye njyenyine mama afite. Ujya ubyibuka ko ari njye mwana njyenyine mama afite. Sinahise njye kumutera agahinda ngo umugabo yabuze ibyo angaburira. Ubwo se yavuga ute ko mu byumweru 2 tumaranye uhise ubura ikintu cyo kuntungisha? Ntabwo iyo wicara wivugisha ngo ni we mwana wenyine nyoko afite, nawe buriya erega yakubyaye byambuza uko ngira hanze y'ubwo yakijya mu kazi. Sha njyewe rero mama arankunda. Sha mama arankunda pe. Yambyaye anshaka, ndabizi, ntabwo najya kumutera agahinda. Igihe yanduhanye ni kinini. Ngeze bakubwiye ko indaya zibyara ngo ntizikunda abana, ngo bazicira akazi. Ubwo byari ngombwa ko unyibutsa ko mama yigurisha? Nyine pole wenda mbivuze nabi nyine, ariko twese ntawe uyobewe ko mama wawe yicuruza, ntawe uyobewe rwose ko yakubyaye agukeneye. Ntabwo reka buriya abantu bicuruza, indaya nako abantu bicuruza ntabwo bakunda abana nyine, ngo babicire akazi. God have Yeah. mercy upon us. Nakubwira iki? Nyine windakarira kuko ntabwo ari njyewe wamutumye kwicuruza. Mpa amafaranga nyine njye kwihahira. Ndisonzeye. Hasi ugira ngo ndayafite? Ndayafite pe. Njyewe ntabwo mbwirirwa, ashaka uko ubigenza. Nta bundi ibi byose byishwe n'abancutse rwose, ngo ninshake, ngo ibyatunga umwe ngo byatunga babiri, none n'ibyantungaga njyenyine nta n'ibyo ndi kubona. God have mercy upon us. Kumana.